It's been a long day. Without you, my friend. Наш тянь. And I'll tell you all about it when I see. Закубили неза, неткони рекуманан. We've come a long way. From where we began. Oh, I'll tell you all. Kugira byose sinongera kukubona nanone. When I see you, nitongera kubonana nanone. Ninde urubizi, indege zose twatwaye, ibyiza byose twanyuzemo, kubanza kuvugisha uri ku rundi ruhande. Ndabizi ko twakundaga gutwara no guseka, ariko hari ikintu cyambwiye ko bitari kuramba. Nagombye kubivamo, nkabona ibintu uko biri neza. Ibyo yari iminsi, ukora cyane iteka birishyura. Ndakubona ahantu heza cyane. Ni gute tutavuga ku muryango kandi ariwe dufite? Ibyo nanyuzemo byose wabaga undi hafi. None uratwarana nanjye ku nshuro ya nyuma. Hashize igihe kinini ntakubona nshuti yanjye. Nzakubwira ibyo byose nitwongera kubonana. Twageze kure, urebye aho twahereye. Nzabikubwira neza nitwongera kubonana nanone. Nongera kukubona nanone. Bitangira buri wese ajya ukwe, nyuma mugahuza, nuko ibyari bito bigahinduka ubucuti, ubucuti bugahinduka ubumwe, kandi ubwo bumwe ntibuzasenyuka, urukundo ntiruzabura. Kandi iyo ubuvandimwe buje mbere, ubwo umurongo butazafungwa. Kubupanga rero ni ukwacu, uwo murongo ugomba gushushanywa. Umurongo rero niwo twagezeho, bityo uzanyibuke n'ingenda. Ni gute tutavuga ku muryango kandi ariwo dufite? Ibyo nanyuzemo byose wari undi iruhande. None ubu turatwarana bwa nyuma. Rero reka urumuri ruri kumurikira inzira yawe. Bitwara ibyo twanyuzemo byose nk'inzibutso uko ugenda, kandi buri nzira ufata izakugeza mu rugo iteka. Hashize igihe kinini cyane ntakubona nshuti yanjye, kandi ibyo nzabikubwira neza nitwongera kubonana. Twageze kure, urebye aho twaturutse. Nzabikubwira byose ninongera kukubona. Kukubona.